mwatugeneye kuri uyu munsi, nkaba nsaba urubyiruko mwese ngo mumfashe twakire nyakubahwa Perezida wa Repubulika atugezaho impanuro atugurize uyu munsi. Murakoze. Muraho mwese, meze neza? Abenshi muri mwe ngira ngo ntabwo duherukana. Mwicare tuganire. Nge nahagaritswe nuko ngiye kubavugisha, naho mwicare mutege amatwi. Sibyo? Ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza tugahurira aha, ntiduherukana, abandi ntitwari tuziranye, nta nubwo twari twahura. Uyu ni umwanya mwiza rero. Ndabashuhuje, ndabashimiye imirimo mukora, ubwitange mugira. Hari ibintu bibiri n'amagambo abiri. Hari gukorera, gukorana. Gukorera, bavuze bavuga gukorera ubushake, abakoranabushake cyangwa n'abakorerabushake. Buriya ni byombi. Gukorera ubushake ariko ukorana n'ubushake. Sibyo? Mbanze mbigishe ikinyarwanda gikeya. Mwese muzi ikinyarwanda muracyumva? Hari ikinyarwanda musigaye muvuga ntumva jyewe. Akaba ari ryo duheraho tubiganire. Sibyo? Njya mbona no mu nyandiko maze bihindura icyo umuntu yashakaga kuvuga. Kwandika ngo ntabwo bivuze iki? Ahubwo icyo kiba ari ukuvuga ngo nabwo bivuze byiyongereyeho. Nabwo ariko ntabwo ni ntabwo, ni na ta na a. Mujye muvuga kandi mwandike ntabwo. Iyo uvuga ngo ntabwo icyo bivuze biri muri negative, ni uguhakana. Naho iyo uvuze nabwo ni irindi jambo, ariko iyo uvuze ntabwo ntacyo uvuze, kuko ntabwo iryo jambo ribaho, keretse niba ari ururimi muhimba. Ikindi abandika, hari ibihanze nabyo bivugwa guhereza. Guhereza byavuye he? Ngo namuhereje. Ntabwo bavuga guhereza. Guhereza ni ibyo mu kiliziya. Ni namuhaye, yampaye, arampa. Ntabwo bavuga kumpereza. Keretse ari nk'ibyo mu kiliziya nyine, gufata ikintu kagihereza umuntu.
reka nkwereke irindi tandukaniro. Mu Kinyarwanda muzi ko mu muco wacu habamo inka, nabwo ntabwo ari inka, ni inka. Ni inka. Mwiherereye mujye mubisubiramo mubifate, inka ntabwo ari inka. Ariko mu Kinyarwanda haba guhana inka. Uvuga namuhaye inka cyangwa yampaye inka, ntabwo wavuga ngo yampereje inka, ntafite uko yayiguhereza. Ubwo bivuze kuyiterura, inka yose ntabwo umuntu yayiterura. Kumpereza inka ni ukuyiterura yo guhereza, nicyo kinyuranyo. Ntimukajye muvuga rero guhereza, guhereza mujye mubivuga mu kiliziya mwagiye gusenga ku cyumweru, muvuga ibyo guhereza. Naho ni ukumpa, ukumuha. Namuhaye inka, yampaye inka, ntabwo wavuga ngo yampereje inka cyangwa ngo namuhereje inka. Urumva? Muranyumva? Bigira icyo bibahinduraho, murica, ndaza kubigeraho nabyo, naho murangiza ururimi rwacu. Kandi ni bya bindi byavuzwe hano by'umurage. Mu murage habamo ibintu byinshi, habamo imico itandukanye, habamo noneho n'ururimi. Ikindi nacyo abantu bakwiye kujya bamenya aho bitandukanira. Mu rurimi rw'Icyongereza habamo to finish na to conclude. Abazi Icyongereza murabizi, ni amagambo abiri atandukanye. Hanyuma rero mwarabihinduye bivanga byose, ikintu cyose ni nashoje, nashoje, yashoje, ikintu cyose ni ugusoza. Kuko harimo rero ayo magambo abiri atandukanye. Iyo uvuze ngo iyo akazi gakozwe kakagera aho kagarukiraga, uvuga ko akazi karangiye. Akazi karangiye, karangira amasaha ya nahe. Ntabwo ngo gasozwa amasaha ya nahe, karangira, karangiye iyi saha. Mujye mutandukanya rero gusoza ikintu no kurangiza ikintu. Turumvikana? Icyo mbivugira ni ibintu bibiri, njya mbisoma no mu nyandiko. Ubundi iyo utavuze ururimi neza, icyo umuntu yasomye, abazi Ikinyarwanda, kiba gitandukanye n'icyo umuntu yashakaga kuvuga. Kuko unyandikiye wagombaga kuvuga ntabwo, ukandika ntabwo, njye nsoma nabwo. Nabwo na ntabwo biratandukanye, ntabwo numva icyo wavugaga. Icya kabiri bivugiraga ni bya bindi umuco tugira, dushaka kunoza, kuwuteza imbere,
uko bikwiye. Wa murage bikaba umurage nyine tubumbatira tugateza imbere. Ibyo byose nibyo abakorerabushake cyangwa abakoranabushake nkamwe, urubyiruko ndetse urubyiruko rurarerwa, rurakura. Ugomba kurerwa rero unyura mu maboko y'ababyeyi cyangwa y'abarimu mu ishuri cyangwa y'igihugu, kiguteza imbere muri ibyo byose no mu murage. Umurage w'umuco cyangwa uri mu muco, harimo indimi n'ibindi. Ariko byinshi rero aho bituruka ngira ngo ni abantu benshi babaye hanze. Ubu Ikinyarwanda gisigaye gikubiyemo indimi nyinshi. Wabaye i Bugande avangamo Ikigande, wabaye i Burundi avangamo Ikirundi, wabaye muri Congo sinzi ibyo avangamo. Wabaye muri Tanzania avangamo Igiswahili. Izo ndimi twize hanze cyangwa tuzi ni nziza, tujya tuzivuga ariko tuzivuge nazo nkazo. Nitugera ku Kinyarwanda tuvuge Ikinyarwanda, sibyo? Keretse ba bandi b'abasitari bagira ururimi rwabo, iyo babifitiye uburenganzira bashobora kuvangamo ibyo bashaka, ariko ukamenya ngo ni iby'abasitari. Twese rero ntabwo dufite ayo mahirwe yo kuba abasitari. Twe dushaka kuvuga ibintu uko bikwiye kuba bimeze. Nibyo. Ariko reka ngere rero ku cyatuzanye hano. Ibyo byari ukubashyushya gusa ngo mususuruke, hanyuma tuganire ibyatuzanye. Icyatuzanye hano ni ukugira ngo twitoze, twige, twibukiranye umuco wo kwikorera, kwiteza imbere, ugateza imbere abawe, ariko noneho no gukorana n'abandi kugira ngo dushobore guteza igihugu cyacu imbere, kuko igihugu nicyo duhuriraho. Igihugu ntabwo ari icy'umwe, ntabwo ari icya bamwe, ni icyacu twese. Iyo twuzuzanya rero, iyo dushyira imbaraga zacu hamwe, dushyira hamwe imikorere yacu, tuba duteza igihugu imbere, tuba twiteza imbere. Nta muntu ubaho wakora wenyine adakoranye n'abandi ngo uburyo nk'ubwo guteza abantu imbere no guteza igihugu imbere bishoboke. Nta muntu umwe wenyine ubaho wakora byose, wakora ibyiza wenyine ngo bigirire akamaro abandi adakoranye nabo.
kuba rero mwaremeye mukitanga, ibi ni ukwibukiranya gusa, naho ubundi uwo muco urasanzwe, mwabigizemo uruhare n'igihe cya covid byaragaragaye. Abakorerabushake aho ariho hose, urubyiruko cyane cyane nimwe mvuga, hirya no hino byarafashije rwose, ntabwo byaga kugenda uko byagenze iyo bitaza kuba mwebwe n'uruhare mwagize. Niyo mpamvu rero dushaka gukomeza uyu muco. Igihugu cyose gifite abantu nk'amwe bagera nko kuri miliyoni 2 saga, bagira ibikorwa nk'ibi mukora, mudahemberwa ndetse kenshi mudashimirwa ku mugaragaro, ariko mukabikora muzi icyo mukora kandi muzi ko mwikorera. Ni byiza rwose, nagira ngo mbe bashimire. Ibyo ni byiza cyane. Nta bwoba ndetse bwo gukora ibintu bizima. Gukorera ubushake ni ugukora ikintu kizima. Mukomereze aho rero. Ndetse inzego zibishinzwe kugira ngo zumve ko bitagarukira aho gusa, ahubwo bikwiriye kuvamo no kumenyana. Ntabwo ari ugukorana gusa, tugomba no kumenyana. Ndetse tukamenyana ku buryo umwe muri twe, bamwe muri twe bahuye n'ikibazo runaka bakagobokwa n'abandi bagenzi babo. Tukaba tuzi umwe muri twe runaka kanaka yahuye n'ikibazo kimeze gityo, mureke tumutabare. Mukamutabara bitaragomba gutegereza inzego za leta n'izindi, abantu bagatabarana nk'uko mubikora n'ubundi mu bikorwa rusange byinshi bihuriraho. Tukanamenya rero abantu, tukamenya haba habonetse n'ibishoboka bibunganira muri rusange, nabyo bigatangwa. Ariko ntabwo byatangwa ku bantu batazwi. Ibi tuvuga n'ibyo mukora bifite byinshi bituma abantu bageraho. Urubyiruko nkamwe, ubu ni igihe cyanyu. Natwe twabaye urubyiruko, ariko igihe cyacu kigenda kituvanamo. Ubwo rero igisigaye ni uguhindukira tukabarera, tukareba ibyo mukora, kuzana mu inshingano yanyu. Urubyiruko namwe, imbaraga mufite, ubushake mufite, mugomba kwigeza kuri byinshi.
mugomba gukorana mukageza igihugu kuri byinshi, ndetse n'ababyeyi banyu n'imiryango yanyu yindi. Ibyo mukora mugakoramo batekereza. Iyo utekereza igihugu uba utekereza abawe, iyo utekereza abawe uba utekereza igihugu. Abawe kandi ndavuga bitarobanura. Abawe ni ukuvuga abari mu gihugu bose. Ndetse bikiyongera bikaba baba abanyarwanda, baba abanyamahanga bagituye cyangwa bakigenda, bose bagomba kuba bari mu Rwanda bakavuga ngo igitandukanye u Rwanda n'ibindi ni iki ngiki. Icyo ngicyo rero mugomba kugikorera. Niki cyatandukanya u Rwanda mu buranga, mu bwiza n'ibindi bihugu. Aho rero niho hava no gushaka gutera imbere, amajyambere. Amajyambere urubyiruko ukiga, ukamenya, ukagira ubushake, mukamenya isi. Kumenya gusa ntabwo ari bya bindi wicara mu ishuri kwereka imibare, bakakwigisha imibare, bakakwigisha indimi, kumenya binavuze ibyo. Iyo ubishingiyeho ugera ku ki? Cyangwa wabikoresha ute kugira ngo ugere ku cyo wifuza? Wifuza iki? Ugomba kugira n'icyo wifuza. Mwifuza iki? Mwifuza kuba abantu b'Imana gusa, uzicara ugasenga ukavuga ngo Mana yanjye mu gitondo umpe iki ngiki? Akenshi Imana iranabiguha, ariko ibiguha wabikoreye. Ntabwo buri gitondo yaguha icyo ushaka. Imana ntabwo ari uko ikora. Imana agenzi ntabwo ari uko ikora. Imana ikubonamo icyo ushaka ukorera ikakiguha, kandi ntirobanura, igiha buri wese. Ariko igiha wese werekanye ko agishaka, ndetse werekanye ko afite n'impamvu, ndetse werekanye ko yagikoreye. Uvuye kuri ibyo rero no kuri leta, ntimuzaba abantu bategereza ko hari ibintu leta igomba kubagezaho. Leta ifitiye inshingano, ariko leta ninde si ko ari imwe. Igihe mutayifashije, mutayishyigikiye, mutakoranye nayo, ntabyo izagira bigezaho ibyo bifuza. Ubwo bumenyi rero n'ubwo burezi, imirerere yanyu yaba iyo mu ishuri cyangwa yo hanze y'ishuri, niyo ituma gukorera ubushake bigira akamaro. Aho ubundi ntacyo byamara. Ukagira ubuzima bwiza, mukirinda ibitari ngombwa, niba ari n'indwara mukazirinda. Mwahoze muvuga hano, hari wavuze ibyo mwagiye mufashamo cyangwa mufashamo n'ubu, by'imirire y'abana bakiri bato, baba batabibonye cyangwa imyaka yanyu batabibona, bikabagiraho ingaruka, bakagwingira, muzayipfusha ubusa. Kandi hari ibifite ingaruka z'imyaka yose, z'igihe cyose uwo muntu azamara.
ntimuzatete cyane ariko biba kandi muri twe hari ibyo abantu bakoresha kugira ngo batabagurya. wajya ubiha igihe cyabyo. ibyo ababyeyi babo bakoresha kugira ngo bagaburire abana, ariko abana bareke kugwingira. Birashoboka. ejo sinzi uko byamera cyangwa ni ibintu biri aho hafi n'ibizaza ahubwo ntitubitekereza. nicyo iyo somo numva navana no mu kibazo wabajije nuko nagisubiza. iyi myaka yanyu rero niyo wakura uri mu buzima bwiza, ni imyaka y'amahirwe menshi, bwiza ni imyaka ntabwo ari tombora. iyo utayikozemo ibyo wagombaga gukora, bimwe bagura amatike ya tombora, ibyo utakaza ukabona ushobora kubitakaza menshi imyaka yindi yose iri imbere. udakuze mu mutwe araguhitana icyo afite, cyangwa rero ntabwo ari ejo. ubu ngubu mwebwe iteka umuntu kugira ngo mumenye uko yiyubaka, agaciro kanyu, agaciro mushobora kwigezaho, agaciro mushobora kugeraho mukoranye n'abandi. natomboye mfite ibintu hafi byose, agaciro ushobora guha agira n'isaha yo kurinda igihugu cyose, ari mu kireba, ari mu gishingiye. dukomeze ibingoboke igihe mbishakiye, ariko noneho bibe no kugoboka n'abandi. kandi buri wese muri mwe, buri wese muri mwe, buri wese, n'abariya batigirira icyizere, buriya hari ikikurimo wakora, watanga kugira ngo ugire amahirwe y'ibyo ukeneye. Buri wese, buri wese uba ari hano no hanze utari hano. bityo rero ubugeni icyo naje hano si no kubibabwira ngo hari ibintu bishya navumbuye mbabwira, ndababwira ibyo mukwiriye kuba muzi namwe. ndababwira nk'ubaruta, nanjye nabaye muto nk'aho, twabinyuzemo rero. ubwo ndababwira ibyo twanyuzemo, kubategura ngo namwe mushobora kandi mufite ubushobozi mwese ukubinyuramo neza uko mubyifuza. nimukorera ubushake, mugakorana ubushake, ugashaka kumenya, ugashaka kugira intego wigezaho, ariko unayitekereza kuyigeza ku gihugu, birashoboka rwose. ibyo nabigusezeranye kandi twarabibonye, namwe mwarabibonye, sibyo? nibyo mwasinziriye? ngira ngo cyangwa reka ndekera hano ho kubasinziriza, ariko dufite n'ikindi kiganiro. bambwiye ko hari ikindi kiganiro dukomeza, wenda bariho tugikomereza, sibyo? ibyo ntavuze tubikomeze mu kindi kiganiro bambwiye tugiye kugirana. bambwiye ngo ninza hano simpave batampaye andi mabwiriza. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimiye cyane. aje kumpa amabwiriza nari mutegereje. murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, impanuro muduhaye nk'urubyiruko rw'abakorerabushake, tubijeje ko tugiye gushyira mu bikorwa. turi intore zizi gutumira. nk'uko mubitwemereye rero, tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira ibitekerezo n'ibibazo by'urubyiruko. baravuga mu kinyarwanda ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. reka nkoreshe uyu mwanya nanjye mubyaze umusaruro, mubaze ibibazo bibiri. gerageze. yego.
urakoze cyane. Ikibazo cya mbere nifuza kukubaza, nk'urubyiruko rw'abakorerabushake dukora ibikorwa bitandukanye, ariko se mu iterambere ry'igihugu turebye aho igihugu kigana, ni hehe mwifuza ko twashyira imbaraga nyinshi cyane nk'urubyiruko?